Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherere hose. Nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeze gushimira mwese mudukurikira muherereye mu mpande z'isi zigiye zitandukanye. Mwese mujye mukomeza mugubwe neza kandi muhirwe mu byo mukora. Hanyuma rero nk'ibisanzwe, ishyo bari to back Familion ya Indini or TV nk'ibisanzwe. Hanyuma uyu munsi nagutinda mu magambo menshi cyane, nkuko mubibona kuri screen zanyu turi kumwe n'umuntu ntago so bwa mbere mumbonye, si n'ubwa kangahe, amaze kuba umuntu namwe muzi cyane, dukunze kuganira cyane kuri RTV. Mama tugwaye kaza kwa mesa RTV. Urakoze cyane. Amakuru yawe? Ni meza. Wambaye neza none urama nk'igihumbi. Ndoje yongera gusa uzamera fakture. Nezo buri gihe uzajya uhora umbwira ukuntu nzanyongera. Wowe uzama fakture. None se ideni ni ryemewe? Ideni ryemewe reko. Amakuru se? Miss. Umukobwa waje ubundi twahoze tuganira. Ubusa ari mu rugo? Musize mu rugo. Musize mu rugo. Ubu ngubu jyewe narinje ashaka guhura n'umuhungu wanjye. Niyo mpamvu naguhamagaye. Nkeneye gusura Safi kuko ari ibyo Denis yanyeretse ntago binshimishije. Ndavuga bibaye byiza nahagera nkajya kureba aho ari n'ibyo ari gucamo, nkareba icyo muganirizaho kugira ngo turebe uko tubifatira imyanzuro. Yego, hanyuma rero bakunzi ba RTV nk'uko muri kubyumva, Mere yampamagaye ati shaka ko duhura ukajyana nkajya gusura Safi. Kandi kugira ngo message agiye guha Safi aravuga ati ndashaka kwitanga ku byo kumugaragara ku byo n'abandi bose bagira gute babibona. Nk'uko mubizi nyine ubushe twaganiriye na Denise, muzi ibyo yagiye avugana na Safi, muzi wabonye ukuntu Safi asa nkaho yagizemo akantu ko kudohokamo, avuga ngo nyine wumva ko aja nk'ujya kwemera ibyo nyirabukwe bamuteye ngo avuga ati namureka nkareka asoma yakisubira iwabo gutyo na gutyo. Hanyuma rero mbere ngira ngo duheruka cyagiye duhamagara wa mukobwa we aduha nimero za Mama Sumaya, twamuhamagara akaduheza kunoza. Twarategereje turaheba, turamutegereza turamuvura, yaravuze ngo araza turategereza, ntabwo yaje kugera n'isaha, nta kintu na kimwe ndavugana nabo. Hanyuma rero ubwo urumva tumaze kugira gutyo tumubuze, nyuma nibwo yaje kubamagara ambwira ngo arashaka kuko duhura. Aje kwa yatinye guhura nawe, arashaka kumuhura nyine, nibwo yasambwira ngo arashaka guhura na Safi. None se mami ntuze Denise yakubwiye ko ibintu byari bimeze gute? We ukurikije uko yakubwiye ibintu yanganirije berekaniye na Safi, umva uriya mubyeyi yamuteye ubwoba cyane, aramukanga. Ariko wumvise yakoreretse ikiganiro ntuze? Yanyeretse ikiganiro mwakoranye, ukuntu uriya mubyeyi ari gukanga Safi, yamubwira ngo ashaka umwana we. Ese ubundi njye biriya bintu ndikumva atari byo, ndikumva atari byo. Mbo impamvu navuga ko atari byo, n'ubundi Safi n'uriya mukobwa we barakundana, kandi umwana kuba yarivanye iwabo akizana ku muhungu ni uko buri ibyo ari byose aramushaka. Kandi rero ibintu byo gusenyera abana ntago ariyo gahunda, ubundi abana bagomba bonyine ubwabo gukemura ibibazo byabo. Ibyo ari byose ndakeka Safi yaramuvuje. Safi ayutse kwivugira ko umwana yarakize cyane rwose, ameze neza. Sibyo rero njye ubungubu navuze ibintu byo guhera umuntu yicara gusa atazi banyereka ibiganiro, nkeneye kumwisurira njyenyine ubwanjye nkaganira na Safi, ubwoba afite akabwikuramo, akamenya ko ubu amaze gukura, amaze gufata inshingano z'umupapa, nyine agomba kubaka agakomera, ibintu byo kumutera ubwoba akabyikuramo, kumva ko byo kuvuga ngo yasubiza aramusubiza se ni ikintu iyo wakiguze ku botike ko badashobora kukwemera ko ugisubizayo, ubundi aramusubiza kubera iki? Noneho hari ikintu kimwe yavuze nyine ngo natemera ngo gusubiza ntuze gusubizayo ngo Sumaya ngo amusubize iwabo, kubaza amujyana muri polisi. Njyana ibyo kumutera ubwoba nagasa amazamujyana muri polisi, uriya aracyari uruhinja bajyanira muri polisi, azamujyana muri polisi ari kuvuga iki? Haramukanga se ngo wamusubize umwana we, umwana we se ni umuceri uteruruka utereka muri botike cyangwa ukawusubiza wawukuye? Ntabwo ibyo biri bushoboke rwose, ntabwo bikunda. Kuko ubushize nyine nibwo nabaye se ibi bintu ko bavuga ngo
none amaze kuvuga ngo ibya police ngo ukuntu bagiye biba ngo bamutwaye umuntu ze ngo ukuntu bakuye umwana mu bitaro nase mvuga se mugani ibi bintu nabo bamukuye mu bitaro yewe Safi ntago yigeze agira izo mbaraga zo kujya kumukura mu bitaro wahubwo yabonye ubuzima ari gucamo n'ahantu we bagiye kumushira ngo ni ntanurwa ni no mu bitaro tumaze kumenya ko atari no mu bitaro ahantu yararwariye ntago ari mu bitaro ubwe wenyine yabyivugira ntago ari mu bitaro ntago ari mu bitaro nta hantu bagiye bamubikaho ngaho bavuga ngo bari kumwitaho kandi nta kintu mu byukuri nta kintu bamwitagaho ngo rero we yarabirambiwe arizana kwa Safi yego hanyuma rero ukurikije yenda ubwo maze kubona cya kiganiro uramubyeyi yavuga ngo yanimye Safi umwana wa mwana we nyine kurutse wewe wese ubona ko uramubyeyi koko ameze gute muri rusange uramubyeyi mu byukuri mu byukuri uriya mubyeyi yego arababaye kubera umwana we kwamukeneye ariko ntabwo ari kuriya akagombye kubikemura akagombye kuganira n'umwana kwa kuriya ntabwo akiri uruhinja ngo babwire ibi n'ibyo ngo bayobora gutya ariko ibyo byose bayamuganiriza akamenya ngo umwana position ye ni iyi akeneye ibi cyangwa ntakeneye kubaka ubundi mu byukuri n'ugomba kwifatira imyanzuro ntabwo ari umubyeyi wakagombye kumufatira imyanzuro rero ukuntu bimeze ubu njye numvaga Safi twabiganira tukamenya uko tubikemura yewe n'umwana wabo bakamubasubiza bakaza kwibanira n'umwana umukobwa noneho ngewe ikintu ubu ngo ndi kubona imyanzuro irava muri bombi hagati ya Safi n'umukobwa umukobwa niba utubwire nimba akomeza kubana na Safi cyangwa nimba ari busubire kwa mama ariko umuntu nimba akeneye kubaka sinumva impamvu zatuma kandi Safi mu by'ukuri mwabibonye ko akeneye umwana we Safi akeneye umwana nyine ndawe avuga ikibazo nuko Safi yaravuga ngo yandi umwana ngo bamumuhe yaze anasuhuze na mama we gutyo yeba akeneye umwana we nawe ibyo byo kuri polisi nta kintu bivuze nta nubwo si ngombwa ngo tunabijyane mu buyobozi ibibazo ubundi tugomba kubikemura nk'ababyeyi na uriya mubyeyi ibintu ari gushaka byo guhangana si ngombwa kandi nimba yumva akeneye guhangana nta kibazo ko nabonye n'umukobwa washaka ibintu byo guhangana ubu noneho umukobwa wanjye arahari azahangana n'umukobwa we nanjye duhangane n'umubyeyi none se ari ikibazo ubu ababyeyi bazahura nk'ababyeyi dukemura ikibazo basubiza umwana nawe ibyo byo kuvuga ngo polisi niyo yubakira abantu yego barabunganira ariko ntago ari bo bababwira ngo mubane gutya kandi hagati ya Safi n'umukobwa nta kibazo kirimo mu by'ukuri bamaze kutwereka ko nta kibazo kandi nimba nta n'ikibazo rero nk'ababyeyi tugumbusha ko tubikemura yego hanyuma rero nk'ubu uriya mama ukurikije yenda kuntu yagize nubwo cyagihenda atabashije kuhita aboneka ngaze urumva nk'ubu ngubu wenda message wahita umuha aka kanya mbere yenda yuko tugenda tukagera kwa Safi uriya mama ukurikije imyitwarire ariko kugaragaza nk'iyi message wahita umuha message namuha nk'umubyeyi nareke kuraka nareke gukoreshwa n'umujinya yumve ko agomba gutwara ibintu byose mu mbaraga ariko se umujinya ubwo umujinya ari kuwukora rero uwo mujinya nuko umwana oya umujinya nawureke n'ubundi umwana w'ubu ameze neza mu by'ukuri Safi amaze kugaragaza ko n'ubundi abishoboye we naze atuze duhure nk'ababyeyi dukemura ikibazo mu by'ukuri jyewe icyo nkeneye ni ugukemura ikibazo asigaye tugashyigikira abana bagakomeza ubuzima bwabo jyewe nibyo nkeneye nk'umubyeyi ntatuze pe azanyegere nk'umubyeyi mugenzi we tuganire dukemura ikibazo cy'abana nawe byo kuvuga ngo nyene umwana wanjye biriya ni nko Safi urabona mu by'ukuri mba mwaramubonye Safi ntabwo azi kuvuga amagambo menshi kandi buriya yaranamwubashye pe rero nk'uko yamwubashye nawe na niyubahe abana natwe tububahe tubashire hamwe tubaganirize dukemura ikibazo yego hanyuma rero yenda mbere yuko tugira kandi kabazo k'amatsiko duherukana uri kuganira na papa Safi hari byo bavuganye gutyo n'ubu nta gatima karongera gutera ngo mbere ko mpamagara ariko papa Safi ubundi muramuzi duherukana buriya cyo mpamvu nabwiye gihe papa Safi nta mpamvu yo gusubirana na papa Safi kubera ko papa Safi ibintu byose aza akigira umwana mwiza mukavuga uriya mugabo basubirane he ni benshi ahubwo oya reka njyewe ntabwo mbishaka mana yanjye munyumve ntabwo mbishaka ni benshi bavuze ati rwose muraberanye mwongere musubirane dore buriya ubu ngo duheruka hariya nubwo na telefone ishwi ubu ngubu namuhamagaye sinzi ko yanakwitaba reka ubaze na Safi nimba yigeze namuhamagara
ntabwo yigeze ahamagara nta kintu na kimwe. Nanone uratekereza ukareba se ndajya mu buyobozi uyu bahamagara akahita anakuraho telefoni icyumweru kigashira n'ukwezi kwashira se baramuhamagara bamukure. Njyewe baranabonye cyajya avuga aho yavuga ati rwose mumbabarire ngiye kwisubiraho ubwo urumva ko byinjiye amaso. Wowe uracyafite ikibazo kuko papa Shafi ntabwo urabasha kumusobanukirwa neza n'umumenya. Nukuri ko Imana ntabwo uzongera kuvunika. Nukuri ntabwo uzongera kuvunika. Nahise ubu ngubu ko nabimusabye kandi akaba abizi ko ubona indi gusabira ari umwana we ubuse yamufashije iki. Ndashaka nyine ngere mu rugo rwa Safi menye n'ibyo bibazo byose. Menye ko na papa nimba yaheruka no kumuhamagara cyangwa nimba yifite n'icyo yamumariye. Ubuse urambwira. Itambukire narimo. Cyasi nkubeshye yewe rwose nkeneye kugera kwa Safi. Ndabizi ibibazo afite ni byinshi ubu nange urabona ko ebana nikoye kugira ngo nze natike urabizi. Oya urahubwo rwose babani kanze cyane. Ntabwo biba byoroshye. Bavuga reka ngiye gusura umwana batazavuga ngo nabaye wa mubyeyi uhera ubaririza amakuru. Oya none ubu ndashaka kuhigerera tuganire mu Dewe ibiganiro nabibonye rwose mbona ahubwo Safi Imana yanjye Safi yaragoye. Yaragoye ni ukuri yaragoye uriya mwana kubera ko ukuntu bamukanga sinzi murumuna ura bamututse mama we yaje nawe aramukanze. Bazamuhindura igikange neza neza. Oya ubwo yaranahahamutse ndashaka kumubaza niba ataragiye no kwa muganga kwisuzumisha yuko nta kibazo cy'umutima yagize. Hari abantu benshi bagiye baduha. Baramukanga. Abantu benshi bagiye baduha amakomenti bati rwose uramubwira. Aho ikintu ngiye nshaka ndashaka no gukangura Safi akanguke areke ibintu byo kujunjama cyane. Arakabije arajunjama bigatuma bamubonerana. Impamvu ajunjama ni cyo gituma bamubonera bakamubwira ibyo bashaka bakanamukanga. Si biriya bintu bizagarukira. Safi yenda biriya byo ngiye mbona wajya ngo wenda nuko aba yubashye umuntu wamubyariye. Umuntu wamubyariye. Oya Safi aruba. Mu buzima bwe busanzwe Safi aruba. Nuko ari igihe nawe ibintu bigeraho bikamucanga ariko Safi mu buzima busanzwe arubaha pe. Arubana uriya mubyeyi nawe nimba azi kureba neza yarabibonye arubaha pe. Kuko ukuntu yamukanze Safi ukabona ko nta jambo yigeze amusubiza. Navuze buriya kandi we Safi yarafite n'uruvugiro rwishe kuko yavuje umwana we buriya Safi rero uriya muhungu wanjye aratuje bikabije nimba n'ibibazo biri kumucanga rero bigatuma aratuje nawe nimba ubireba arakabije mu gutuza rero ubu ngubu ngiye kumumaramo ubwoba. Ugiye kumaramo ubwoba? Aha hanyuma rero bakunze TV nko muri kubyumva rero Mere ngicyo cyatumye aduhamagara reka tugende avugishe Safi mugani wenda we nanamubwira Safi ashaka kumva inama z'umuntu mukuru nubwo Denise nawe yaragerageza akabikomozaho ariko mama buranze bikunze bafite akandi kantu asumbijeho abandi bantu. Hanyuma rero reka mubane natwe reka tugende tugere kwa Safi hanyuma Mere aganire nabo. Ese ubundi hari uwo muhamagaye arahari? Iyi nari namubwiye nari namuteguje noneho nari maze iminsi nza mbatunga ariko uyu munsi ubona ni hafi nari namuhamagaye ni hano hafi gutya. Hanyuma rero kunzura TV reka rero tugende tujye kureba Safi.